Oh, uruwera gitare, urumwami usumba bose, ijuru no mwisi, nta wundi wasa nawe, yo uruwera mwami. Kandi ijambo ryawe mwami nukuri, amasezerano yawe ntiyahinduka, oh niyo mpamvu shima izina ryawe. Oh haleluya, amasezerano yayo ntahinduka, ijambo yavuze iraririnda kugira ngo irisohoze. Izina ry'Imana yacu nirihabwe icyubahiro. Oh, good morning everyone, praise the Lord, each and everyone wherever you are around the world. Igihugu cyose waba urimo, menya neza yuko ya Mana yo idahinduka, n'amasezerano yayo ntahinduka. Isi n'ijuru byavaho kugira ngo mu masezerano yawe bo n'inyuguti n'imwe. Komera rero, shikama, no matter what comes, ibyaba biza byose, hari Imana yavuze ijambo kandi riherekeje kugira ngo risohore. Izina ry'Imana yacu nirihabwe icyubahiro. Oh haleluya, ndumva nzindukanye umunezero. Izina ry'Imana yacu nirihabwe icyubahiro. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana ubundi dusenge. Twinjire mu ijambo ry'Imana ubundi dusenge. Twinjire mu ijambo ry'Imana ubundi dusenge. Iri jambo ndi kuribwiriza abantu bari muri Kigali, naribabwira mu bundi buryo, ariko turaza kurivugana none mu bundi buryo bujyanye naho abantu tubaye turi mu gihe nk'iki ngiki. Yesaya 5:8. Iyi ni Yesaya nkunda cyane, cyase iki ni igice cya Yesaya nkunda cyane, kirimo amagambo akomeye, ariko amagambo ari mu bwiru bw'Imana n'imikorere y'Imana. Abantu kenshi dukunda gushaka ukuboko kw'Imana, ariko abanyabwenge bashaka mu maso h'Imana. Gushaka mu maso h'Imana bivuga iki? Bivuga gushaka ubwenge bw'Imana. Imana aho kugira ngo ushake ibitangaza byayo, uzabanza ushake ubwenge bwayo, ubanza ushake mu maso h'Imana. Numara kubona mu maso h'Imana, Imana izakumurikishiriza mu maso hayo. Nurangiza kurebana n'Imana, Imana nimara kubona mu maso hayo, uzagira ubwiza bw'Imana. Mose yajyaga amanuka ku musozi, akamanuka ariho ubwiza bw'Imana. Iyo umuntu ariho ubwiza bw'Imana, afite ubwenge bw'Imana, atangira kwakira iby'Imana. Ntabwo muri kunyumva. Muri Yakobo hari amagambo avuga ngo ubwenge bw'Imana ngo nubumanuka buva mu ijuru, ngo irya mbere buraboneye bwemera kugirwa inama, ngo kandi ubwo bwenge bujya buhindura ibintu, ngo iyo abantu babusabye Imana irabubaha. Haleluya. Ntabwo ubundi twakabaye tugira ikibazo cy'ibigoryi mu nzu y'Imana n'ubugoryi mu bantu b'Imana. Kandi ubwenge buzana impinduka, ubwenge buzana kuzamuka, ubwenge buzana iterambere, ubwenge buzana kwemerwa, ubwenge buzana ibyiza. Ngo niwemera ukumvira, uzarya ibyiza byo mu gihugu. Kumvira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana katubwira kandi ngo kuba Uwiteka nibwo bwenge. Kumvira Imana nibwo bwenge. Kumvira amagambo yayo nibyo bizana kumenya. Yesu to benefit. So urakoze Yesu. Turafashijwe rero sasa. Tugiye twafashwa. Yakobo arababwira ngo nimumara kwakira ubwenge buva mu ijuru, atari ubwenge bw'inyamaswa abantu n'ubw'abadayimoni. Arababwira ngo ntabwo hakabaye harimo amakimbirane hagati yanyu. Ayo ngayo azakemuka. Relation publique, relation n'abandi bantu, connection z'umugisha zizaba ku buzima bwabo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ubwenge buva mu ijuru buzana inshuti z'umugisha, bukajyana inshuti zipfuye amagara, zipfuye zidafite aho ziganisha abantu. Ubwenge buva mu ijuru icyo ngicyo buzakisharijaho. Saba Imana ubwenge, bwego Mana mu bwenge buturutse mu ijuru. Kora komande mu ijuru y'ubwenge, kuko niwiga ubwenge bw'inyamaswa abantu ntacyo buzakugezaho, nta nubwo buzubaka ubwami mu buzima bwawe. Ariko ubwenge bumanuka buva mu ijuru. Arakomeza arababwira ngo none se niki gituma mumarana, niki gituma muconcomerana? Ati nuko se mufite ubwenge buva mu ijuru? Ati icyo ngicyo cyo mwamukibeshye. Arababwira ngo nuko murararikira, mufite ibintu by'irari ryabamaze,
murifuza iby'undi, mwarangiza nk'aho mwakoze kugira ngo mubigereho, naho mwabisabye Imana kugira ngo Imana ibahe ubwenge bwo kugira ngo mukore mubigereho, mwarangiza mukabirarikira mukica. Arabwira ati murica, mwarangiza ntimugire icyo mubona, ntimugire icyo mwunguka. Bumva ntibari kubyumva neza. Arabwira ngo niyo musabye ngo nimuhabwa kuko mudasaba. Uyu munsi ndagira ngo uze gusaba kandi uhabwe mu izina rya Yesu. Ibyifuzo wasengeye ntibisubizwe, dufite iminsi tugiye kubisengeramo bigasubizwa kubw'icyubahiro cy'Imana. Yo, haleluya haleluya. Najyaga mbabwira ngo urumva ngo mfite akazi kenshi, ngo ntago ndi buboneke ngo mbahe ijambo ry'Imana kandi dusengane. None uyu munsi ni iminsi 14 ndi mu nzu tu hadaniye tu. Ubwo rero bivuze ngo tuzavuga mpaka ku mwuka wa nyuma. Hallelujah! In every crisis and every adversity, there is an opportunity. There is an opportunity to grow and to get more knowledge and revelation, more wisdom and more power and anointing. Imana y'amahoro igucuncumure amavuta mu izina rya Yesu. Ubwo hari crise bikingirana mu cyumba cyo hejuru, nibwo bamanuriye umwuka wera. Umwuka wera waje kubera crise, umwuka wera waje kubera lockdown. Umwuka wera wamanutse mu gihe cya lockdown. Ntago cyari igihe cyo kugenda, ntago cyari igihe cyo kuzerera Yerusalemu. Imana y'amahoro ishimwe. Abari muri Kigali rero dufite umugisha w'uko tugiye kwakira andi mavuta. Dufite umugisha w'uko tugiye kwakira andi mavuta. Aho kugira ngo ujye ahantu hari barekuye circulation, byaba byiza ugiye ahantu hari lockdown. Salomoni wabivuze, aravuga ngo aho kujya mu nzira irimo ibyishimo uzajye mu nzira irimo ikiriyo. Ubu bwenge burahambaye kubera yuko mu nzira irimo lockdown hamanuka mwuka wera mu cyumba cyo hejuru. Abantu babasha kwitekerezaho, abantu babasha gukora amaproject, abantu babasha kwandika inyandiko, abantu babasha gukora researches, abantu babasha kugira ku bintu byagutse. Ariko iyo babashe kumenya how to profit the sweet fruits of adversity and crisis. Turi mu ijambo ry'Imana, ndafashijwe. Turi mu ijambo ry'Imana. Arabwira ngo iyo musabye musaba nabi ngo bigatuma mudahabwa, kuko musaba mushaka kwayishira ryanyu ibyo musabye. Imana y'amahoro, uyu munsi ugiye gusengwa kandi ugiye gusaba Imana. Nturebe umwaka ukomeze nabi, ahubwo urebe imbaraga z'Imana n'ubushobozi bw'Imana. Nturebe bene wanyu ko bakuvuyeho, ahubwo urebe imbaraga z'Imana n'uburyo ubanye n'Imana. Nturebe uburyo abantu bagutekereza, ahubwo urebe uko mwuka wera akuvugaho. Urebe icyo Imana igutekerezaho, urebe uko uhagaze mu mucyo Imana yagutumye, urebe nuko uri gukora umurimo wawe n'ishyaka ufite. Zina ry'Imana ari bw'icyubahiro. I got a message for you. I got a message for you. I got a message for you, and it's a powerful one. And it's a powerful one. There is a deep revelation inside. Dusomeye Yesaya 5:8 igice cya 6. Ngo ahubwo kwiyiriza ubusa nshima nuko mwajya mubohora abantu ingoyi z'urugomo, mugahambura imigozi y'uburetwa, mukarenganura abarengana, kandi mugaca iby'agahato byose. Kwiyiriza ubusa si ukwirwa wicaye mu nzu, ahubwo ni ukwirwa gukora research zishobora guhindura ubuzima bw'abandi. Ni ugutekereza uburyo ubanye n'abagenzi bawe n'icyo wakora mu buzima bwabo. Ni ugutekereza uburyo umujyi utuyemo ushobora guprofita gift n'impano ufite kugira ngo winjire mu bundi bwiza budasanzwe. Ni uburyo utekereza to the community, ni uburyo utekereza to the change you can bring to the society. Ntugasenga amasengesho yo kwiyiriza udafite purpose y'impinduka kandi zidafata kuri we gusa. Nimbiri ngiri ryumvishe twanasoza. Ntugafata amasengesho yo kuzamuka umusozi ngo wiyirize udafite imigambi n'impamvu zo guhindura societe ubamo, n'impamvu zo kuzanira impinduka ubuzima bw'abantu. Ndiyiriza Imana inkureho inzara, jya gukora. Arrête travailler. Nimba ushaka kuvana abantu muturanye mu bukene, zamuka Kanyarira, zamuka umusozi, jya mu gihuru, zamuka, gira ahantu wihigika,
injira mu mwobo. Ibyo ba Pawulo barabikoze, ibyo ngibyo batubanjije barabikoze, ibyo ngibyo ba Eliya barabikoze ku mugezi w'Ikirete, bajya muri lockdown iri personnel mu gihe abandi batari bayirimo, ariko nuko bari bari gutekereza impinduka zivana abantu kuri Bali na Ashera zikabinjiriza muri dimension yo gukorera Imana nyamana, Imana nyamana. Ntukiyirize ku bintu by'ubusutwa, ntukiyirize ku bintu by'amatiku, uziyirize ushaka impinduka muri wowe ubwawe, in your character, in what you think, muri wowe n'uburyo ubanye n'Imana uziyirize, muri wowe n'uburyo utekereza wiyirize, muri wowe n'uburyo ubanye n'abagenzi bawe wiyirize, noneho no kumpinduka ushaka kuzanira abantu wiyirize. Ariko ntukiyirize kubw'impamvu za personal selfish ambition. When iyo wiyirize nuko ukeneye kugira vision iyerekwa, nuko ukeneye kuganira n'Imana. There is a difference between ambition and vision. Il y a une différence entre les ambitions et la vision. Ibyo ngibyo rero itarabisobanukirwa ukajya kwiyiriza, you are wasting your time, you are getting hungry for nothing, and you don't understand the philosophy of God about this. Izina ry'Imana yacu ntihabwa icyubahiro. Ngo bene uyu mudayimoni ntakurwamo n'ikindi, akurwamo no kwiyiriza. Iyo tuvuze dayimoni muri Afrika, mujye mubanza mwumve the stupid mind, mujye mubanza mwumve foolishness. Tuvuga dayimoni, icyambere uzumve yuko ari ignorance, kubera yuko ijambo rivuga umwijima. Hariya muri Yohana ijambo rivuga umwijima mu gihe burayo ni naryo jambo bakoresha bari kuvuga ignorance. Kandi ijambo rivuga knowledge, ubumenyi, niryo jambo rivuga umucyo. So iyo twiyiriza nuko tuba dushaka kumenagura imbaraga z'umwijima ziturimo. Imbaraga ya mbere y'umwijima ugomba kumenagura, haleluya, ni imbaraga z'abadayimoni nyine, ni imbaraga za karande delivering. Ariko nanone indi mbaraga ugomba kumenagura ni imbaraga y'ubujiji, the power of ignorance. Niyo mpamvu nujya wiyiriza ujye usoma ibitabo byinshi, nujya wiyiriza ujye wumva abanyabwenge cyane, nujya wiyiriza ujye wumva disikuru z'ubwenge, nujya wiyiriza ujye utekereza ku bibazo by'abaturanyi, nujya wiyiriza ujye utekereza ku bibazo bya societe, ujye utekereza ku buryo wazamura abantu, kuko wamaze igihe kinini utekereza uburyo warya, uburyo wabaho. Noneho iyo wiyirije ni igihe cyo gutekereza ku bandi uburyo babaho, uburyo wabigiramo uruhare, uburyo wazana impinduka. Icyo nicyo cyakwiye gutuma abantu biyiriza. Ariko n'ingegera zose ziba ziyirije n'ibinyanda nini byose ngo byiyirije, ayirije iki arashaka kugira ngo hejuru y'inda nini ye Imana imwongere ibyayuzuzamo. Ibyo ntabwo ari byo bituma tuzamuka imisozi cyangwa twiyiriza. Bibiliya tubwira ngo abo bajyaga mu bihanamanga, ngo abo ngabo babaga mu masenga, ngo abo ngabo bajyaga mu misozi, ngo bajyaga mu bihanamanga no mu bitare, ngo ariko ngo icyabajyanagayo ngo nuko bari gutekereza undi mudugudu, nuko bari gutekereza ko ntabwo ari ko batekereza ko bo bawujyamo, batekerezaga yuko bashobora kugira uruhare mu kwinjiza abantu muri uwo mudugudu, batekerezaga yuko bashobora kugira uruhare mu gutuma isi yose yinjira nayo nawe. They were praying for a change in the humanity, in the humankind. They were not praying for their lives. They were already saved. They were already seated in heaven with Jesus, but they wanted to go there with others. Zina ry'Imana rabwe icyubahiro. Ngo kandi ukarekura ugatanga ibyo kurya, kwiyiriza ubusa Uwiteka ashima. Nuko mwe mutari muri Kigali, kubari muri Kigali ngira projet bita projet 14. Iyi projet 14 nayitekereje nyishingiye kuri Yesaya 5:8. Projet 14 biravuze ngo ni Yesaya 5:8 n'umurongo wawo kangaye, kubera ko 5 guteranya 8 ni 13. 5 guteranya 8 ni 13. Umurongo wawo wa 10 n'ugera uraza gusanga ariho natekereje 5:8. Nugera kuri Yesaya 5:8 10 teranya imibare ukarine 5:8 rimwe 0 nuyiteranya urabona 14. Niho havuye ijambo projet 14. Kandi nasenga kugira ngo iyo projet izagere mu isi yose mu izina rya Yesu. Iyo projet izagere mu isi yose mu izina rya Yesu. Undi mugabo w'Imana wari ufite n'umugabo bita Paulo.
iyo habaga hari abantu bakennye yaragendaga akabwira itorero rikize, akabwira abantu bafite uko babayeho, akabwira ati nimusonzoranye impiya tujye gukenura abera b'i Yerusalemu. Amatorero y'i Makedoniya nusoma igice cya 8 rwa 2 rwa Bikorino, ngo itorero ryo muri Akaya na Makedoniya ngo riravuga ngo twari tunabafitiye umwenda yuko batubibyemo iby'umwuka, natwe tubafitiye umwenda wo kubakenura ku by'umubiri. Paulo ahita yuzuza umwuka arahanura, aravuga ngo ndi kwerekwa kandi ndi kubona ugukora kw'Imana. Aravuga ngo nubwo bari bafite ubukene bwinshi, ngo sinshaka ko mutamenya uburyo Imana yankoresheje, uburyo Imana yankoreyemo, uburyo Imana yindi ubuzima bw'Abanyakaya na Makedoniya. Ngo mu bukene bwabo bwinshi, mu bukene bwabo bwinshi, mu bibazo byabo byinshi, mu madeni yabo ya kredi, mu madeni ya loni za banki, ariko ngo bishimiye gusonzoranya impiya zo kugira ngo bakenure abera b'i Yerusalemu. Ngo nicyo cyatumye ubukene bwabo bwinshi, ngo n'akaga kabo cyase n'ibibazo byabo byinshi, n'ibigeragezo byinshi, ngo byabasesekariyemo ubutunzi, byabasesekariyemo ubutunzi. There was a miraculous financial money that they got. Bakiriye ubutunzi buturutse mu ijuru, bakiriye kuzamurwa n'Imana. Ngo kubera iki? Ngo kubera iby'ubuntu batanze. Ubwo bari bakennye, bagize ibintu basonzoranya byo kugira ngo bakenura abera. Arangije Paulo ababwira ngo kubw'icyo mukoze, Uwiteka atanze iteka muri Akaya na Makedoniya, ntabwo muzongera kugira icyo mubura, muzajya musubizwa mutarasaba. Iri jambo Imana yarivuze riravuga ngo mutaranyamaza nzabumva, mutarasaba nzabaha, mutaranabaza nzabatabara. Aba bantu b'i Makedoniya bamenye imbaraga ziri mu gutanga. Nuko hano muri Yesaya, haleluya, ndumva rata ntago bibareba, ariko ni ukuri Abanyakigali, ndaza gusharinga iyi video iyi audio n'Abanyakigali. Nimba tugiye muri lockdown bisobanuye iki? Birasobanuye ngo mu gihe ubona we wariye, menya abaturanyi bagukikije nimba bo babibonye, menya abantu muziranye bari muri Kigali, muziranye mutanzwe mucatinga, musanzwe mwandikirana, babaze umenye, babaze ubimenye. Nubonamo 13 badafite ibyo barya, uvuge ngo ndafasha babiri abandi mbasengere. But do something. Don't pray only, don't only pray. Yakobo aravuga ngo nimba umuntu mwene so aje ngo mumusengere abuze ibyo kurya, mwe mubifite mu rugo, mwarangiza ngo turagusengera, turacagagura abazimu, turamenagura imbaraga z'abadayimoni. Aravuga ngo ntabwo uko kwizera kwa mukiza, mubanze mumuhe ibyo arya, nimurangiza mwatura umugisha, kandi muzasangira umugisha, azawakira nawe uwakire. Ntabwo nshaka gutira cyane. In the mighty name of our Lord Jesus, ndikumviye ko ari komeye cyane by'abantu bazahabwa umugisha ukomeye kubwo gukorera muri iri jambo. Iri jambo ndibwirize wowe winjire mu mwuka, umwuka ari gusobanure urikoreremo, uribibiremo, ugira abantu ugaburira waturira ijambo. Vuge ngo Mana, ndoherereje umuntu, n'umuntu umuvandimwe wenda cyase ntago tuziranye, twamenyaniye mu bwami bwawe, twamenyaniye mu murimo wawe, ariko namenyeye ko adafite uko ari muri iyi minsi 14. ndumva mufasha, ndumva afashe batatu, ndumva nshaka kugira kumukoraho umugisha, ndumva nemera kwihotora, ndumva nemera kwigomwa. Nurangiza ariko ubikora uri kwaturira muri ijambo. Waravuze ngo uzagira gutya, kuri uzakora ibi. Waravuze muri Yesaya 5:8, wavuze gutya. Sengera muri projet 14, sengera muri 5:8-10, sengera muri 5:8-0, sengera muri 5:8-1, 1 plus 5 plus 8 equal 14 plus 0 level die. Haleluya. Reka twisomere ndumva ibyo gufashwa byatuma tutajya mu ijambo. Arangije aravuga ngo kandi ukarekura ugatanga ibyo kurya byawe, ukagaburira abashonji. Nwango tugiye kwiga uburyo mu gihe hari abashonji, abanyamasengesho b'ubwenge baba barangije gukatisha passport yinjira mu gihugu cy'ibisubizo, baba barangije gukatisha gutezamo visa yinjira mu gihugu cya self service. Self service baba barangije kubona ko harimo visa.
uriya mushonji niwe viza yanjye, inyinji zabo mu kwakira ibyo nifuje, ibyo nisaba ku Mana, ibyo nkeneye ku Mana. Hari hantu ndahabonamo inzira. Ukazana abakene bameneshejwe ukabashyira mu nzu yawe. Ubwo hano hari kugaburira abashonji, ariko hano kuzana abantu mu nzu yawe harimo no kuba wafasha abantu kwishyura amazu yabo, simbizi uko umwuka kuyobora. Wabona uwambaye ubusa ukamwambika. Ntiwirengagize bene wanyu. Hera kuri bene wanyu. Hera kuri bene wanyu, simvuza abandi. Hera kuri bene wanyu. Uzibangahe bene wanyu muri Kigali? Uzibangahe bene wanyu bashonje? Noneho rero hejuru y'ibyo ngibyo hita ubahamaga, hita ubandikira ubabwira uti namenye neza yuko ari umugisha wanjye, kandi umugisha wanjye uziritswe muri mwebwe. Nurangiza uvuga uti ngiye gukora ikintu, ariko namenye neza yuko nimara kugikora mwe mwatura umugisha gusa, ndazi ko Uwiteka nkorera arakora ibyo agomba gukora. Ndumva Imana, ndikumva Imana ivugana nanjye. Arakomeza aravuga ati maze rero umucyo wawe nubikora gusa, nuramuka ubikoze. Muri Bibiliya y'Icyongereza Living Bible iravuga ngo and when you do all that, when you do that, nubikora umucyo wawe uzahera kutambike nk'umuseke. Akira umucyo wawe gutambika. Wamaze igihe kirekire mu rwijiji, akira gutambikirwa n'umucyo mu izina rya Yesu. Umucyo wawe ukuwe, umucyo wawe uraje, umucyo wawe urakurasiye kubera gukora iki ngiki gusa, kubera gukora iki ngiki. Nukuri ntabwo uzicuza kubera gukora icyo ngiki. Umwuka ari bukuyobore. Sinshaka umuntu ukora atayobowe n'umwuka w'Imana. Sinshaka umuntu ukora ibintu ari mu kigari. Sinshaka umuntu ukora ibintu ari mu kidini. Ariko tugiye gusenga iminsi 14, kuko ngende muri 30 ngeze ku munsi wa gatandatu, ariko ngiye gukomezanya namwe iminsi 14. Kandi muri iyo minsi 14 tuzagira ibintu duhambura mu isi y'umwuka, tuzagira ibindi tuzirika mu isi ya Satani, tuzagira ibindi duhamagara biri mu kirere cy'Imana, tuzagira ibintu twakira ku bw'icyubahiro cy'Imana. Ngo nukorera umucyo wawe uzahera kutambike nk'umuseke. Nukuri byari umwijima bigiye guhinduka umucyo. Nukuri hatari ari kwemerwa ugiye kwemerwa. Ibintu byawe bitagaragaraga bigiye kugaragara. Ibintu byawe bitahabwaga agaciro bigiye kugahabwa. Imana ikize kuri wowe onction ya autorité no gutinywa n'igitinyiro n'icyubahiro kidasanzwe kubw'icyubahiro cy'Imana. Nta ntwaro bacuriye kurwanya izagira ikigutwara. Nta rurimi ruzagurukira kukuvuga ngo rugutsinde. Ndikumva gukora kw'Imana mu kirere cyawe. Zalabini kude try zenebore fai daya zodo benefo. Uri Imana nzima, ndakumva Mana. Ngo ubukire bwawe ubukire riches, ubukire bwawe buzatoha kandi vuba. Ayiwe Katonda wange, mangu juba ndafashijwe, viti itre viti. Ayiwe fasta quickly. Yesu Kristo mwene Dawidi, Imana igusubize vuba, Imana ikurengere vuba, Imana igutabare vuba, Imana ikuzamure vuba, Imana ikurwanirire vuba. Ngo hari abantu Imana igiye kurwanirira kandi byihuse. Hari abantu intambara zanyu zari zaranze guhagarara, zigiye guhagararira muri iki kirere 58 zigiye guhagarara muri 5810. Projet 14. Oh, c'est mon visa et ma passeport pour aller dans une chambre où il y a tous mes rêves. Tumelekete. Imana ifite umugambi ukomeye cyane. Gukiranuka kwawe kuzakujya imbere. Gukiranuka kwawe kuzakujya imbere. Umuntu ushatse kwitambika imbere, gukiranuka ni nk'inkota kuzamushwanyuza. Umuntu uzashaka kurwanya gukiranuka azaba ari nk'igisasu kizamuca amaguru. Umuntu uzashaka kuguhagarara imbere ntazabura kugwa hasi ari we wazize. Nukuri azigizwayo n'imbaraga z'Imana, kuko gukiranuka kwawe kuzakujya imbere. Gukiranuka kwawe kuzakuburanira. Gukiranuka kwawe kuzasakuza. Gukiranuka kwawe kuzakuvuganira. Niryo rya jambo rivuga ngo utarantabaza nzagutabara, kuko gukiranuka kwawe kuzihuta
guta cyane gukomange kuko gukiranuka kwawe kuzagenda cyane kukuvuganire nk'amaraso ya Abeli ngo akitakana n'uyu munsi ngo uzahorera ryari. Nukuri Imana igiye guhorera abantu kuko baciye muri 14, kuko baciye muri Paul, baciye muri uyu murongo, baciye muri aya mavuta, baciye muri dimension. Yewe Yesu Kristo, ibi babyita guciya bugufi, ibi babyita guca ubusamo winjira mu bisubizo, ibi babyita guca the shortcut to the promised land, ibi babyita guciya bugufi kandi ukagera ku byuzuye. Nukuri yihuse ngo byari bihumye, ariko ihutishijwe n'amahame y'Imana, nukuri byari byuzuye mu izina rya Yesu, kandi icyubahiro cy'Uwiteka kizaba kigushoreye. Iki mu gihe burayo tubyita covered, the full weight. The full weight. Iyo tuvuze ijambo muri Hebrew ryitwa covered, tuba tuvuze the full weight of God. Imana izamanukana uburemere bwayo bwose uko bwakabaye bube ku buzima bwawe. N'uri mu ngenda abantu bakwitegereza babone ubwiza bw'Imana, babone ineza y'Imana, babone igitinyiro cy'Imana, babonemo ukuboko kw'Imana, babone ubwenge bw'Imana. Nubango bizagushorera, bizaguherekeza, ntawe uzaturuka inyuma yawe ngo arwanye, kuko bizaba bigushoreye cyangwa se bizaba bikugose. Oh, haleluya! Upendo wa Yesu wanizunguka, hazaba hariwo igitinyiro cy'Imana, hazaba hariwo ubwiza bw'Imana bukuzengurutse. Gukiranuka kwawe kukuri imbere, uzaba ugoswe kandi urinzwe bikomeye, uzaba ugoswe kandi urinzwe bikomeye. Reka mbabwire ikintu gikomeye. Imana y'icyubahiro cyayo ahantu ntago hakomeza gukora amahame y'isi, hakora amahame yo mu ijuru. Icyubahiro cy'Imana cyaramanutse ubwo ngo Azafu yari irimo iririmba ngo mu nzu y'Imana ngo ahita huzura icyubahiro cy'Imana, huzura icyubahiro cy'Imana. Gerageza ubikurure mu mwuka ngo abatambyi bananirwa gukora umurimo wabo, ngo kubera yuko icyubahiro cy'Imana cyari cyahageze. Iyo icyubahiro cy'Imana cyageze ahantu, abantu batangira gukira indwara ntawe urabasengera. Byatubayeho mu Gatenga, turaririmba, twari turi kuririmba indirimbo ngo umwami Yesu azakebuka turebe, nanjye twarabahanuza 8, twese dufite amajwi ya Sarayi, inzara itumereye nabi. Nanjye nyebuke ndebe bagenzi banjye, zababaza nimbese namwe mwahageze, Imana ishimwe ko mutaguye mu nzira. Ye twazamuye iyo ndirimbo, uwateraga Mama Cedric atangira kuzamura iyo ndirimbo mu ndimi, atangira kuyitera mu ndimi zo mu ijuru, abamusubiza batangira kuririmba mu ndimi zo mu ijuru. Icyo gihe nari perezida w'iyo korali isekeje, ayiwe ngiye kubona mbona abantu 3 amaguru bararahije, barabwejagura, ibi barimo birabwejagura, bari baje bafite za nyabingi zirabwejagura, bari bafite amahembe, amabwembe arabwejagura. Turakomeza turiririmbira, nta kujya kubasengera, nta kwiteza abazimu. Turakomeza turiririmbira, tuzamuka muri dimension y'umwuka, turazamuka tugeraho hejuru. Ba bantu tujya gusoza barimo barira, barimo baka mikoro ngo bashima Imana. Ndashima Imana ubwo mwarimo muririmba, ndabohotse, ibintu byajyaga bingendagendamo, naje ndibwa umubiri wose. Yo ubwo icyubahiro cy'Imana cyamanutse, ayiwe aganwa gashira ivuga, icyubahiro cy'Imana cyamanutse, uraceceka, hata no gusenga utari no gusenga, ukabona abanzi bawe bari bagwa impande yawe, igihumbi kikagwa iruhande rwawe, inzovu ikagwa ku rundi ruhande, wowe ugatambuka ugakomeza, abakurwanya Imana igakubita, wowe utanabimenye. Nukuri Uwiteka azajya kurwanirira, nawe wicecekere. Icyubahiro cy'Imana cyaramanutse ku nyanja itukura. Ndafashijwe noneho, ndafashijwe. Icyubahiro cy'Imana cyaramanutse ku nyanja itukura. Mose arababwira ngo mbonye icyubahiro cy'Imana kimanuka, mwebwe mwihagararire gusa, mwebwe mwihagararire gusa, murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi. The glory of God is touching the earth. Ngo Uwiteka aramanuka ajya mu nkingi y'igicu, ngo no muri ya nkingi y'umuriro, ngo abanzi bababera umwijima. Icyubahiro cy'Uwiteka iyo cyakuzengurutse uko bigenda, ku ruhande rw'abanza babera umwijima, ku ruhande rw'Abisirayeli babera umucyo. Baratambuka, barakomeza, abakurwanya bagiye gutangira gukabakaba bakubure, bagiye gutangira gukabakaba bakubure, barakoresha ibishoboka byose ngo bakubone, ariko Uwiteka nawe arakoresha ibishoboka byose ngo aguhishe. Icyubahiro cy'Uwiteka iyo cyamanutse sha, ngo nuko ngo barangije, ngo bamaze kuvanwa mu nyanja itukura,
ngo abanyegiputa bari babatuze, ntukangwe n'ibibazo bikugose, ukore nk'abanyamakedoniya, winjire muri projet 14, winjire muri iyo dimension y'umwuka, kubera yuko hari amakuru ndi kwakira kandi uko kw'Imana kuzabana nawe. Ngo Uwiteka arahindukira areba amagare y'abanzi. Uwiteka agiye kureba ijisho ribi amagare y'abanzi bawe, ngo atangira gukurura ruhanyije nk'inziga ziva ku magare. Inziga zikuweho, inziga zikuweho, nari nsubiyemo ng'inziga zikuweho, nari nsubiyemo ng'inziga zikuweho, nari nsubiyemo ng'inziga zikuweho. Ayiwe, Uwiteka amanukira gukubita Farawo. Arangije avuga ngo niryo jambo ry'ubuhanuzi rivuga ngo ni njyewe wavunnye ukuboko kwa Farawo kw'iburyo, ngo kandi ngiye no kuvuna ukuboko kwari gusigaye. Uwiteka ni kari kumbwira ngo agiye no kuvuna ukuboko kwari gusigaye ku banzi bakurwaye, agiye kuvuna ukuboko kwari gusigaye ku byabuzaga amahoro umuryango wawe n'abana bawe n'iterambere ryawe. Agiye kuvunagura, agiye kumenagura, agiye gushwanyaguza imbaraga zakurikiraga ubuzima bwawe zishaka kubumaraho. Baroma 16:20 ngo nukoro ngo nagira ngo ubwo kwizera kwanyu kwamenyekanye yuko mushobora gukora iby'ijambo ribabwira. Arababwira ngo ni mu abanyabwenge mu byiza, ni murangiza mbabaswa mu bibi. Arababwira ngo kandi ngo Imana nyiramahoro izamenagura Satani munsi y'ibirenge byanyu vuba bidatinze. Ndumva hari abantu barindwi bagiye kwakira ubutabazi bwihuse kandi bidatinze, bazashima Imana. Projet 14. Ngo nuko rero ngo abanyegiputa barahindukiza amagare adakururika, batangira guhunga, baravuga ngo nimuze duhunge. Abarwanyaga ubuzima bwawe batagiye gutangira guhunga ubuzima bwawe. Bakuvugaga nabi bagiye gutangira bakuvuge neza, bavuge nk'abigura, kuko Uwiteka agiye kugutumbagiza, agiye kuguha ubudahangarwa, agiye kuguha ubuswari, agiye kuguha inkota ya mugi impande zombi, ku buryo uwari mu ruhande rw'ababisha bawe arahindukira akakugarukira, kubera inkota Uwiteka agufatishije mu biganza, kubera inkota Uwiteka agufatishije mu biganza. Ngo ikugize umuhuzo, niko Yesaya imbwira, ngo wamugi impande zose. Thank you Lord Jesus, I receive this powerful message in Jesus mighty name. Thank you Lord. Reka dusoze. Yego, ngo maze nutabaza Uwiteka ntabara, Uwiteka ndengera, Uwiteka mu bana banje, Uwiteka muri famiye yanjye, Uwiteka mu kazi kanje. Ngo maze nutabaza mu mubiri wawe uburwayi bumeze nabi, ngo nutabaza Uwiteka azagutabara. Mu cyongereza bavuga ngo when you ask or pray, he will quickly reply. Ndi kuvuga ku mbaraga zituma umuntu yinjira ku muvuduko udasanzwe. Mvuga ku cyubahiro cy'Imana, navuze ngo iyi Imana yamanutse, principe z'isi zitagaciro agakora iz'Imana. Bivuze iki? Biravuze ngo Imana ijya kumanuka ku musozi wa Horeb, yarababwiye ngo mubanze mwiyeze. Kubera iki? Kuko ngiye kumanura icyubahiro cyanjye ku musozi wa Horeb. Muramutse mutiyejeje hagasigara n'akanda kamwe, ugafite wese arapfa. Kubera yuko harabari gukora amategeko ya theocracy y'ijuru, harabari gukora amategeko ya theocracy. Icyubahiro cy'Imana cyamanutse sha. Ubundi mu rukiko ufite ibimenyetso ni utsinda, ariko iyo icyubahiro cy'Imana cyamanutse ufite ukuri ni utsinda, kubera ko bari gukora amategeko ya theocracy. Theocracy ntabwo ikenera abatemoye. Umuntu kurwanya arapfa bakamushyingura, wowe ugakomeza ukakira intsinzi. Umuntu ushaka kukwigizayo, uwo nguwo azinduka atariho. Herode yigize danje, azinduka yaguye inyo automaticoma. Mujye muhamagara icyubahiro cy'Imana, icyo kizita ku bibazo byanyu byose. Ntukarwane n'abantu bakurusha imbaraga. Reka icyubahiro cy'Imana kimanuke ku buzima bwawe, gukiranuka kujya imbere. Icyubahiro cy'Imana kigushorere, yongera kumenyere. Tayari Rwabijojero, tayari Rusororo, Uwiteka ahabwa icyubahiro. Zobere, izina ry'Imana yacu nihabwa icyubahiro. Reka tudusoze. Baravuga ngo reka duhunge. Ngo Uwiteka aravuga ngo nubwo muri gupanga guhunga, uyu munsi napanze gutabara. Abanzi bawe bagiye gutangira gukwirwa imishwaro, nibarangiza bakorwe n'isoni bamware. Uwiteka ngo abafatira icyarimwe, ngo arazingazinga inyanja, niko ijambo rimbwira mu buhanuzi. Aravuga ngo nuko ngikunkumurira
ikunkumurira. Uwiteka ari kuma amakuru yuko agiye kugira ibintu akunkumurira mu nyanja y'umuriro, inyanja yo kwibagirwa, inyanja ituma ibintu bikurwaho burundu. Na Mose yabihanura aravuga ngo abanyegiputa mwabonye ntimuzongera kubabona ukundi. Ndashaka gusoza. Hari ibintu ku bantu bari bugumvira ijambo bakarisengeramo iminsi 14 barisengeramo baribibiramo barisengeramo bakiriye yerekwa muri iri jambo. Hari abantu bazakira imikorere, ibitekerezo by'imikorere bishya batari basanganwe bari muri iri jambo. Hari abantu bazakira ubwenge, bazahamagarwa n'amatelefone bakiri muri iri jambo. Ubiba ntukaruhure ukuboko kwawe mu gitondo, biba ku mugoroba, biba ntukaruhure ukuboko kwawe, kuko ntuzi ikizera n'ikizarumba, ntuzi ikizadeclenche gukora kw'Imana, ntuzi ikizaprovoka gukora kw'Imana. Reka dusoze ngo nutabaza Uwiteka azagutabara, nutaka azavuga ati ndi hano. Niwikuramo agahato no gutunga urutoki no kuvuga nabi, ukihotorera umushenje. Projet 14 58110 5810 nubiteranya urabona 14. Ukihotorera umushonje. Projet 14 egal kwihotorera umushonje. Ngo niwihotorera umushonje ugahaza umunyamubabaro, umucyo wawe uzahera kuvire mu mwijima, kandi urwijiji rwawe ruzatamurukawe amanywa y'ihangu. Akira umucyo uturutse mu ijuru mu izina rya Yesu. Ibyawe byari bidasobanutse akira kuba byasobanuka, akira ubwenge butanzwe n'ijuru, akira igitinyiro giturutse ku Mana. Kiri kuvuga ku cyubahiro cy'Imana. Imana igendera ku muvuduko uruta n'urumuri, kuko birambwira ngo igendera ku mababa y'umuyaga. Nimba rero Imana igendera ku mababa y'umuyaga, nimba icyubahiro cyayo kikuzengurutse, nawe uzatangira kugendera ku muvuduko nk'uw'Imana. Uzatangira kugendera ku muvuduko w'Imana. Umuntu bita Eliya yasogongejwe kuri uyu muvuduko, ngo imvura yari igiye kumukubitira ku musozi wa Karumeli amaze gukora umurimo w'Imana, biragatsindwa na Nyagasani. Gukorera Imana abantu bakabohoka bakagubwa neza, warangiza ukaburara ukabura ibiryo ukabura minervari y'umwana. Ndi kugira ngo mbabwire icyo umwuka w'Imana ari kumbwira. Mwese uko turi gusengana, harimo abantu bafite abakozi b'Imana babahesheje umugisha. Ubuzima abakozi b'Imana babayemo murabuzi. Wenda mutabazi ngira ibyo nkora ku ruhande, ngira ibitabo nandika, ariko ubuzima abakozi b'Imana babahesheje umugisha babamo murabuzi. Ndi kubwirwa ngo niyo visa muri butereshemo, ubundi mukinjira mu mucyo w'agatangaza. Kuko urwijiji rwayo ibintu byari biri confusing, Imana irabihindura umucyo kandi vuba. Nasoje. Ntabwo icyubahiro cy'Uwiteka cyaguherekeza kiri kugendera ku muvuduko nk'uwa Eliya, ngo ugendere ku muvuduko nk'uwa Ahabu. Munyuga neza ndi mu mavuta. Ntabwo icyubahiro cy'Imana cyaguherekeza ngo kikujye inyuma, kikuguma inyuma, kuko ugiye gakeya cyagusunika, ugiye gakeya ngiye gutindijira no gutegera, cyaguharira ifuti, kuko utagendera ku muvuduko nk'uwa Ahabu. Icyubahiro cy'Imana kikuri inyuma kiri ku muvuduko nk'uwa Eliya. Ngo nuko Eliya arangije ngo yadukona umwuka aracebura. Ndabwiwe ngo abo bantu bagiye kwadukona umwuka wo gucebura, barindwi navuze, bagiye kwadukona umwuka wo gucebura. Ahabu yagenze imbere yabo kandi agenda mu magare, ariko baratunguwe kandi baratangaye, kubera yuko bagiye gutanga Ahabu ku marembo y'ibwami, ku marembo y'umurwa. Kandi uhageze mbere mu byibuka iyo abantu bari mu gusiganwa, uhageze mbere nibo bakomera amashyi. Ugiye kwemerwa, ugiye gukomerwa amashyi, ugiye kuririmba indirimbo z'amashimwe. Nuko Miriyamu bamaze kwambuka, ngo umuhanuzikazi Miriyamu ngo azamura indirimbo, ngo aravuga ngo Uwiteka ni intwari mu ntambara, Uwiteka ni ryo zina rye, ifarashi n'uwihetse yabiroshe mu nyanja. Ugiye kwivuga hejuru y'abanzi bawe, ugiye kuvuririmba indirimbo z'ubutsinzi mu izina rya Yesu. Reka nsoreze aha ngaha, sinshaka kubarambira, iminota 40 irahagije. Iyi projet 14 yari iri gukora mu gihe cya lockdown yashize, kandi numvisha umwuka w'Imana ambwira ngo twongere tuyiactive, kuko yari imaze igihe ihagaritswe itari gukora ibikorwa byayo, ariko wenda igihe kizagera ikagikora, neje igakora, ikagira ofisi, ikajya mu bihugu bitari kimwe mu isi, kubera ko ni projet yitwa kwihotorera umushonje. We share our meal. Ibyo nari kurya mbipasuramo kabiri, atari uko byari bisagutse, oya ibyo nari kurya byari bimpagije nge n'abana banjye. Ngewe ndagerageza nkagabanyamo kabiri, ndagerageza nkakuraho igice runaka gishoboka, uko umwuka anyoboye.
narangiza nkamenya yuko nubwo ndi Makedonia kandi nkaba mfite ubukene ariko abi Yerusalemu bo barashonje. Maybe you are hungry but there is somebody who's starving. Hari amagambo biratandukanye, to be hungry and to be starving. Nuango umuntu uri hungry ashobora gufasha uri starving. Hari icyo twita gusonza no kwicwa n'inzara. Rero Imana igukoreshe, Imana kandi kuyobore. Abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Rero icyo gihe ababishaka n'uburyo bubiri tubikora. Ushobora kubikora ku giti cyawe bitewe n'uko umwuka kuyoboye ku bantu runaka, bene wanyu runaka, abakozi b'Imana runaka, mwabaye umwe kubw'amaraso ya Kristo mukaba umubiri umwe, cyangwa se wakumva birakugora ukaduhamagara tukagira uburyo tugufasha muri icyo gikorwa. Ubutumwa ni ukugeraho uri Kigali, wumve neza ko ugomba guhera mu baturanyi bawe ukajya no mu bantu ufite kuri telefone yawe. Nsoza, n'ujya ubona ufite ibyo kurya kandi hari undi muntu umwe cyangwa babiri baryaho, udategereje ngo mfite ibimpaza imyaka 10 iri imbere. Oya, bati ndabona ibyo mfite byibuza bimpagije. Ikintu uri bukore ni igiki? Wandikira message kuri WhatsApp abaturanyi bawe bose mwegeranye direct, ukababaza uti mumeze neza mu isafuriya. Bakubwira ko bameze neza, ukareba muri contact zo kuri telefone ba bantu mwagizwe nkaho mubaye inshuti n'uburyo mubanye, mwabaye nk'agati gakubiranyije nka Dawidi na Yonatani, umukozi w'Imana mwasenganye, abantu mwabanye ku gikumba musenga. Ukababaza utari ko bimeze neza muri Kigali mu isafuriya bimeze bien. Wakumva bitameze neza ukavuga uti rero iki Imana inshoboza ndagikora. Ushobora kubikora wowe ubwawe nkawe n'ubushobozi bwawe. Ushobora no kugenda mu baturanyi bawe ukabaganiriza icyo gitekerezo. Kavuga uti hari projet 14 iva mu ijambo ry'Imana kandi uwayikoreramo Uwiteka yamuha umugisha. Icyo gihe ubukoze ikintu gikomeye cyane. Aho kugira ngo uzana amayero 100, si 110 na bingahe cyangwa 120 na bingahe, aho kugira ngo yazane ariko winumira ucece kuvuga uti nabirangije, wazana 10 ariko ukabona abandi bantu 20 bazana 10 kuko nawe ubinjije mu marembo y'umugisha, kuko nawe ubinjije mu cyumba cy'ibisubizo, kuko nawe ubinjije mu cyumba cya self service, ibisubizo bya self service. Rero ndumva nasoreza ahangaha, uwumva akeneye kugira ngo asobanukirwe n'uburyo yabikoramo, kuko iyi ni situation special. Yo habaye lockdown buri gihe duhita dutangiza igahunda iri special yo kugaburira abashonji no kwihotorera. Ijambo kwihotorera abashonji nubwo ntagiye mu mavuta yo kwigisha cyane. Guhotora, banzo yere ku ijambo guhotora ni ukwica umuntu ukamwica. Guhotora urumva ni ukwica ariko nanone birihariye, ntago ari assassination as such. Guhotora noneho rero reba kuvuga ngo weho ubwawe ni wowe wihotoye. Nwango iyo ufashe ibyo kurya byari biguhagije nta kirengaho ugakuraho kugira ngo ugaburire umushonji, uba umwihotoreye, uba umwiguranye. Voilà, uba umwiguranye. Noneho Imana igahita ivuga ngo kuri ubu uzabikora bikunze, akihotorera abashonji akabigurana, ngo nta kabuza nawe natabaza nzamutabaza, kandi nta kabuza nagira icyo ansaba nanjye nzihutira kumusubiza. I will quickly reply. I will quickly answer him. I will quickly move him to his destiny. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Reka rero soreza ahangaha. Ibindi bisobanuro muze kunyandikira mwo kabyaramwe mu bimbaze. Ikindi no gubisengera biremewe. Ahubwo tugiye nubwo ntacyo nkoza ariko reka nsengere iyi gahunda cyangwa se nyiganiriza abaturanyi batatu. Hari igenge ntabishobora ariko abo baturanyi bakumva icyo gitekerezo ari cyiza. Reka rero duse n'abavuze gutyo, Imana yagukoresha mu buryo butandukanye. Icyo waba ufite uko cyaba kingana kose. Nje nkunda no kubwira abantu nkabwira ngo witekereza ibintu binini. Tekereza kuvuga ngo mfashe amafaranga 500 nkayakuba n'iminsi 14 ya lockdown, 15 ya lockdown. Aya mafaranga 500 yababaye ibihumbi 7500. Byanga bikunda niyo nakora ikingana gutyo cyonyine, mba nzi ko hari umuntu umwe ngaburiye igihe cy'iminsi 15. Ntago mugaburiye ibihambaye kuko nanjye ntabyo mfite,
ibyo bikureba abantu kumva ngo birareba ba bandi bagezeyo, birareba ba bandi bishyuye amazu yabo, birareba na ba bandi batarishyura ubukode, birareba na ba bandi basanganwa ibibazo nk'abanyamakedoniya, ngo mu bukene bwabo bwinshi, ngo no mu ntambara zabo z'urudaca, ngo no mu bigeragezo byabo byinshi, ngo no mu munezero wabo uhebuje. Imana izakuramo agahinda mu buzima bwawe n'abana bawe no mu rugo rwawe kubw'iki kintu, ngo basesekarijwemo ubutunzi kubw'iby'ubuntu batanze. Ndakwifuriza kuba umunyamakedoniya right now, ndakwifuriza kuba umunyamakedoniya ndetse no kugabana ku migisha y'abanyamakedoniya, ngo bizasesekara quickly. Ijambo gusesekara turibona nanone mu Bafilipi 4:20 uvuga ngo kubwoko ibyo mwatanze, ngo si rimwe si kabiri, ngo ibyo mwahaye Epafrodito ngo bimbere nk'umuba bw'umura neza, ngo n'igitambo kizima kandi gishimwa n'Imana. Hari abantu bazakira deliverance kubera iki kintu muzakora. Hari abantu bazabiboneramo kubohoka kuri automatic, kuri auto deliverance, bazakuramo kubohoka. Nababwiye ngo nujya umara kubikora uzajya usengera muri aya magambo. Nujya umara kubikora gukora transfer yawe, nujya umara gukora iyo transfer yawe, uzajya ujya muri aya magambo yasomo yasengeremo. Ijambo rikora ryari, rikora iyo waryizereyemo, warangiza ukarihishurirwa, ukarisobanukirwa, ukaryizereramo, ukarikora, ryarangiza rikagukora, rikaguhindura mu yandi magambo. Warangiza iryo jambo ukarihanuriramo, warangiza ukarisengeramo, warangiza ukaribibamo ubutunzi bwawe. Nibwo iryo jambo rihindura ubuzima bwawe. Rero iyo minsi 14 kuba bishaka ntago ari itegeko nk'uko byaramwe. Iyo mvuze ibintu bivuga ku mafaranga, nibutsa abantu ko atari itegeko, hababwira ngo bikora umwuka w'Imana ari bwemeze ko bikwiye gukorwa. Bishobora kuba bikwiye gukorwa ariko bikwiye gukorwa n'abandi we bitakureba. Mujye mu abanyamwuka, ntimukajye mukateye kose, ntukajye mukaje kose, ariko niwumva ijwi ry'Imana ryongorera umutima wawe ngo iki cyo gihe uyu niwo muyoboro wawe wo gukoreramo, ko uyu so wonyine uhari, n'abandi barashyira indi miyoboro, baraza gushyiraho n'ubundi buryo. Byanga bikunda hari abari imiyoboro byibuze irenze 100 mu gihugu kimwe, mu mujyi umwe wa Kigali, bwo gufasha abantu kugira ngo babashe kurya no kuba babaho. Ariko n'uyu nguyu n'undi muyoboro. Rero umwuka w'Imana kuyobore ku muyoboro ugomba kunyuramo. Nawe ubwawe ushobora gukora umuyoboro wawe peke yake, ukavuga ngo nge nzabyikorera ndi njyenyine, kuko hari abantu bakunda iyo akoze ibintu wenyine ntawe umuvangira. Reka dusoreze aho ngaho. Rero ngewe uyoboye projet 14, ari nanjye wayitekereje, ari nanjye wahawe iryo yerekwa ryayo ubwo lockdown ya mbere yazaga, ari nanjye uyihedinze cyangwa uyiyoboye mu buryo bw'imikorere, mu buryo bwa strategy ndetse no mu buryo bw'ubuvugizi. Nitwa Apostle Professor Mutabazi. Nkaba nimero yanjye wacaho kugira ngo unyandikire tubiganireho n'uburyo byakorwa ni 0788309513. Ndayisubiramo rimwe, 0788309513. Iyo ni wanyuraho kuri Word Limit. Hari abantu avuga ati ngiye ndashaka gukora ariko ntihagire umenya ko nanakoze. Iyi message ushobora kugira wayihawe n'umushuti wawe, mbasaba kugira ngo muyisharing uko bishoboka. Ushobora no kunanirwa gutanga ariko bavuga ngo ngiye ndumva iyi message ariyo, ariko ibibazo mfite ntibinyemerera. Icyo ngiye gukora, ngiye kwisharinga n'abantu nzi neza ko bafite uwo mutima kandi bafite ubushobozi. Icyo gihe nawe uzagabana umugisha. Mujye mumenya gukorera Imana mu buryo muhagaze. Uvuga ati ariko ntacyo nakora ikintu kimwe, naha message abantu 30. Icyo kirabaye rero, kuko uwo muntu uri buyumve umwuka w'Imana aramuganiriza ace kuri iyi nimero, kandi iyo utaza kuba uhari nka intermediaire ntiyari kubona iyi message. Rero mumfashe gusakaza iyi message ahashoboka hose, ku ma YouTube muyishyireho, mu buryo bwa audio muyisharinge. Imana yizakora ikigomba gukora. Projet 14 ni projet yo kwihotorera abashonje, itekerejwe mu ijambo ry'Imana Yesaya 5:8-10. Ni wihotorera umushonji, nawe umwijima wawe uzahera kutambikemo umuseke, kandi ubwijiji rwawe ruzahinduka amanywa y'ihangu. Haleluya. Imana ikwinjije mu manywa y'ihangu. Imana ikwinjije mu manywa y'ihangu. Uraca kuri izo nimero rero, cyangwa nushaka kubikora ntawe ukumenye, wohereze uciye mu buryo butandukanye, Word Limit,
uciye muri maybe Western, maybe MoneyGram, maybe Rwanda Cash, maybe mobile money isanzwe, n'ubundi buryo bwose watekereza uze kutwandikira utubaze nimba bwashoboka. Hamwe n'ibyo rero ubwo tuzakorana n'ubuyobozi kugira ngo tumenye inzira byacamo, kuko dukorera mu gihugu gifite ubuyobozi kandi ibintu bifite umurongo bihabwaho kugira ngo bikorwemo. Twasoje rero guhera uyu munsi kugeza iyi lockdown irangiye, noneho ntabwo muzongera kumbura. Tuzatuba dufite morning prayer, tuzaba dufite gusenga mu buryo bwa gihanuzi, tuzaba dufite gusenga mu buryo bwa deliverance, kandi uko kuwiteka kuzabana natwe kandi muzabona ineza y'Imana. Nakifuje ko nk'abo duhuriye muri iyi groupe by'umwihariko, nubwo wenda hari n'abandi bo hanze bashobora kuza kugurwaho n'iyi message mu buryo bw'ingurukira, ariko nabanga bo turi kumwe muri iyi groupe ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana, ntagire n'umwe uvuga ngo ntacyo ndi bukore, nigishaka kibe ubusa cyangwa se iki, ariko baravuga ngo ubusa buruta buri. Rero ndabifuriza kugira ngo umwuka w'Imana mu bisengere, kandi niwumva hari ijwi ry'Imana rikongorera, uhagarare muri 58:10, nurangiza ukore icyo umwuka w'Imana akubwiye. Murakoze, ndabakunda cyane. Amazina nababwiye ni Apostle Professor Mutabazi. Nimero nayibabwiye ni 0788309513, kandi ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana na raporo yabyo nimujya mukenera kuyibona rwose mujye muyidusaba tuyibahereze, kugira ngo mubone uburyo ibintu byakozwemo n'ababashe kugerwaho n'uburyo byaciyemo, kugira ngo bikorwe byose mu mucyo kandi nk'abana b'Imana. Ndumva nasoreza ahangaha rero. Ndabakunda cyane. I love you very much. Nawapenda sana. Mbagalanyo mikwano banyawo na basebo. Je vous aime très profondément. Trop. Oui. And I love you very much. Mugubwe neza. Ugire umunsi mwiza kandi muzamuke mu mavuta. Muri lockdown nibwo umwuka wera yamanutse ku Pentecote. Bari mu nzu bikingiranye, bari bakingiranye, nuvuga ngo hari ibintu byakoretse. Iyi si kuba imeze kwimeze, agakiza kuba karageze ku isi yose, byaturutse mu bagabo bakingiranye iminsi 110, iminsi 50. So byumvikane rero kuri ko guma mu nzu Imana yigeze yikoreramo kugira ngo izane ububyutse. Nawe wakira ububyutse buturutse muri yiguma mu nzu, uyifate nka opportunity, not a curse. Ntubifate nk'ikibazo kikira kwica, ubifate nk'amahirwe ubonye yo kwandika amaproject utanditse, yo kwandika igitabo utanditse, yo kwandika indirimbo utanditse, yo gusoma bibiri utasomye. Ubifate nk'amahirwe ubonye. Wowe uri muri Kigali niwe mvuga, nawe utari muri Kigali ubifate nk'amahirwe ubonye yo kugira ngo nawe winjire muri members ba Projet 14. Ubifate nk'amahirwe ubonye yo kugira ngo nawe wiyirize ubusa uburyo Imana ishima. Ubifate nk'amahirwe ubonye yo kugira ngo winjire mu cyumba cya self service y'ibisubizo, winjire mu cyumba cya self service y'ibisubizo. Cyubero ni kibi cyawe Mana, urakoze ko mishe gusenga. Baba data, turagushimye turaguhimbaje, Imana nziza. Sengeye umuntu wese wumvishira ijambo, kandi natuye umugisha, panuye umugisha no kwaguka ku muntu wese uri bwumvirira ijambo. Hahirwa bumva aya magambo, ariko hahirwa n'abayumva bakitondera ibivuzwe muri yo. Mwami wanjye, Mana yanjye, reka aya magambo kuko y'ubwayo ari misezerano, hagira ibindi natura keretse ibyanditswe muri aya magambo, hagira ibindi mvuga keretse ibyavuzwe n'umuhanuzi Yesaya, ngo nibabikora wowe ubwawe uzatuma umucyo wawe utambika nk'umuseke, kandi ubukire bwawe uzatoha vuba, kandi abana babo bazahabwa ubwenge, kandi umucyo wabo uzagira icyubahiro cy'Uwiteka kizabashorera. Bazihutishwa cyane, bazagendera ku muvuduko wa Eliya, ntabwo ari uw'Ahabu. Bazatanga abanzi babo mu marembo y'umurwa kubw'icyubahiro cy'Imana. There is a promotion, hariho kuzamurwa mu ntera kubw'icyubahiro cy'Imana, hariho gukira uburwayi kubw'icyubahiro cy'Imana, hariho kubohoka deliverance kubw'icyubahiro cy'Imana. Yesu Kristo mwene Dawidi, reka iri jambo ryawe ubwaryo rigende rikora imirimo, ngo wajya guheresha imirimo n'ibitangaza. Reka iri jambo akibikora, akibishyira mu bikorwa, akibyumvira, akibyizereramo, akibisengeramo, akibihanuriramo. Reka ubuzima bwe buzeho umucyo w'agatangaza, reka umwijima ukurweho. There is no confusion.
where there is the glory and the cover of God. Ahari icyubahiro cy'Imana ntabwo habaho guhuzagurika no gucanganyukirwa. Reka Uwiteka Imana usobanura ibidasobanutse, reka uvuganira abarengana, reka ururimi rubarwanya rutongera kubatsinda, reka intwaro bacuye kubarwanya uzishwanyaguze zihindurwemo amasuka kubw'icyubahiro cy'Imana. Ndafashijwe kandi ndasoje. Numvishe ijambo rimbwira ryo muri Bibiliya ngo amacumu yabo n'intwaro zabo zakozwemo amasuka. Nuvuga ngo intwaro abanzi bawe bari bazanye kugira ngo bagutere, Imana igiye kuzihinduramo isuka. Isuka ni ikimenyetso cy'iterambere. Abantu bakurwanya bagiye gutungurwa nuko kukurwanya cyane bigiye gutuma utera imbere cyane. Kukurwanya cyane biratuma utumbagira cyane, bazagera bibacange bakuveho. Ngo Mana, ngo abanzi banjye bansabira umuvumo, naho wowe ho umugisha. Umwanzi wanjye umwambika igisuzuguriro, umwambika igisuzuguriro. Zaburi 109 umwambika igisuzuguriro. Nta ntwaro baciye kurwanya izagira ikigutwara, kandi nawe uzarinda kuguhagarara imbere, kuko Uwiteka agiye kugenda imbere yawe akashyira icumu ryitwa gukiranuka kwe, yarangiza akagutambutsa. No bene ku de sans sonema la beautiful declare sai. Urakoze Baba, cyubahiro n'ikibi cyawe none n'iteka ryose. Amen. Urakoze Baba. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Pray for this project 14, project 14, to go to the whole world. In Jesus' mighty name, I declare victory. I declare blessings to each and everyone who will share this message. I share the blessings. I share miraculous financial breakthrough to those who will share this message in Jesus' mighty name. Lord Jesus, thank you. Oh, urakoze kubikoze, cyubahiro n'ikibi cyawe none n'iteka ryose. Shalom, shalom.